Well, we have Deogratias Museminali, one of the protesters at today's rally. Deogratias wongiye kwirirwa. Eh rero mu bintu twashoboye kubona ejo muri ruriya rugendo rwo kwamagana the Untold Story, iriya twabyita film ariko ni documentaire urebye neza abantu muri BBC bakoze, iyo urebye ibyo bavuzemo nuko bavuze u Rwanda nuko bavuze amateka y'u Rwanda, wewe wabifashe ute? Njyewe nabifashe gupfobya Genocide, icyo ni ikintu cya mbere. Ikindi nabibonye ko ari ibintu bimeze nk'aho bahinduye amateka y'igihugu cyacu. En general n'ibyo ngibyo byagaragayemo kuko bavugaga ibintu bitandukanye bitarabaye. Ese uri mu rubyiruko nkawe umujene ureba aho u Rwanda rugeze ubu ngubu n'umwanya abajene bafite mu Rwanda, ibyo bigukoraho iki, ubitekerezaho iki, wumva urubyiruko rwabikoraho iki? Ikintu nk'urubyiruko twakora ni ukubyamagana, kuko n'ubundi urabona ko nitwe Rwanda rw'ejo, niko tubivuga kandi kuko niko biri. Kandi biriya byabaye, ndavuga Genocide, yakozwe kenshi n'abantu b'urubyiruko nkatwe. Natwe niyo mpamvu tugomba nk'urubyiruko gushyiramo imbaraga tukarwanya iyo ngengabitekerezo nk'urubyiruko, kugira ngo dutegure ejo hazaza hacu heza. Ese ruriya rugendo uko warubonye ejo, wowe wabonye ari iki cyavuyemo? Ese rwaragushimishije? Niba rwaragushimishije, wabonye ari iki cyavuyemo? Rwaranshimishije kuko urabona twagiye dufite amapankarite, dufite ahantu twagiye twandika ama messages ariho ubutumwa, twaciye mu muhanda wa kaburimbo imodoka zicamo, hari n'abantu batari babizi, waca ku muntu agasoma agahita amenya icyabaye, urukumva ahita amenya ko nawe agomba kugira ikintu akora kugira ngo aharanire kurinda amateka yacu. Ndetse twanageze no mu nteko ishinga amategeko, naho tubasha kugenda tureba buryo ki ibintu byagenze, tunasobanura n'abantu buryo ki bagomba kwirinda abantu bababwira amateka apfobya igihugu cyacu, dukomeza kugeza aho BBC ikorera. Naho n'ahantu twavugiye n'ijambo, dufite umuntu uhagarariye urwego national yavugiye ijambo, ndumva hari ikintu byakoze kandi n'abaturage twahora mu nzira baramusobanura ukamubwira impamvu turi kugenda, kandi turi abantu bakuze, turi abantu bajijutse biga mu makaminuza, kandi nabo bakumva impamvu bakabona ko nabo hari ikintu bagomba gukora kugira ngo baharanire kuzana amahoro mu gihugu cyacu. Ese kugira ngo za kaminuza zishobore kwikusanya kuriya, ndabonye hari za kaminuza nyinshi, byagenze bite? Mwabanje kubiganiraho, ni social media za Twitter na za Facebook zatumye mubigeraho? Ni social media. Nk'abantu bari intellectuel biga muri kaminuza, tugomba gukoresha natwe social media, cyane cyane nk'uku gusubiza bari abantu bavuga igihugu cyacu nabi. Aho hantu rero niho twagiye dukura amakuru yuko tugomba guhurira, hari ahantu twahuriye kuri KBC tukagenda turi kuvuga ubutumwa bwerekeye, turi kuvuga kiriya kintu iriya Untold Story BBC yakoze, tubereka ko atari ibintu byiza. Abantu bababajwe cyane na The Untold Story bagenda bavuga yuko bibabaje kubona abanyamahanga cyane cyane abaturuka mu bihugu bimwe na bimwe aribo bakunze kuvuga ibyatubayeho nk'atari twe byabayeho. Ese itangazamakuru ryacu hano urumva byagenda gute kugira ngo naryo rigere ahantu rishobora kutuvugira ku buryo abaturuka hanze tutakumva amajwi yawe? Icyo numva itangazamakuru ryatuvugira cyane cyane bagomba kwibanda ku kintu cyo gukoresha social media, ariko in a positive way, kuko hari ukuntu ushobora gukoresha social media muri negative way. Ubwo wenda ikintu nakwita negative way ni ukuvuga ngo ukayikoresha uri gusebya u Rwanda. Tuvuge niba ugiye kuri Facebook cyangwa kuri Twitter ugasanga umuntu yashyizeho nk'iriya documentary Untold Story, ugashyiraho comment ubwo buryo ki ahubwo byagenze aho kugira ngo badutobere amateka batayazi. Ndumva en general aricyo kintu itangazamakuru ryakora. Deogratias Museminali, ndagushimira kuba witabiriye ubutumwa bwacu. Murakoze cyane.